inkongi yabaye mu rukererwa kuri uyu wa mbere tariki 13 z'ukwezi kwa 7/2022 mu mudugudu wa Busasamana mu kagari ka Kamuhoza aho mu murenge wa Kimisagara. Iyi nkongi bivuga ko yaturutse muri botike ya Ndayambaje Lewis yakongeje na botike ya mugenzi we witwa Sumani. Ibicuruzwa byari biri muri aya mabotike byose birashya birakongoka bihinduka ivu. Na mabotike ashamikiye ku nzu zisanzwe zituwemo n'abaturage, aho nabo bahise basohoka bwangu bimwe mu bikoresho byo mu nzu ndetse n'uburiri bakajugunya hanze. Abahuje Imana Emmanuel ni umuyobozi w'uyu mudugudu wa Busasamana avuga ko bamutabaje ku isaha 11 za mu gitondo ngo ari bw'inkongi yari imaze gukaza umurego, nabo bagatabaza polisi yahise itabara bwangu. Inkongi yatangiye nka saa 11 nibwo bantu baje. Hahiye amabutika abiri nk'uko mubireba. Ari butike imwe yitwa Sumani, hagira umugabo wundi ninde Lewis. Murakeka inkongi yabitewe n'iki? Bwo hangiritse ibingana iki? Ntabwo turamenya ngo inkongi yatewe n'iki, ariko turacyakora iperereza nk'inzego z'ibanze. Turaza kuza kugira icyo tubabwira tumaze kumenya amakuru neza. Byangiritse birangana iki? Ntabwo turamenya umubare wabyo, kuko urabona bimwe twabisohoye tubijugunya hanze. Byose byahenda na kimwe cyasigaye kereka ibintu by'amakara bya byarayi hanze gusa ibintu byose byahenda. Abo bacuruzi cyangwa se abakora ubucuruzi hari ubwishingizi bw'inkongi bari bafite ku buryo asiransi igiye kugira ikibamarira bimeze bite? Twabaje batubwiye ko nta bwishingizi bari bafite. Icyo mukangurira abacuruzi ni iki? Dukangurira abacuruzi ni uko bagomba kujya bajya bafata ubwishingizi, ubundi bagatangira amakuru ku gihe. Nubwo urabona ko twagize amahirwe abaturage nabo bagatabara bagenzi babo, ndetse n'imodoka polisi ikaza ikadufasha. Kandi ndahamya neza ko dushima n'Imana ko nta n'umuntu wahakomereke cyangwa yahapfe. Hari abo twabonye babiri bari mu modoka y'umurenge isuku n'umutekano, bari abo n'abagize bane. Harimo umwe nyiri butike, umwe twari tuvuze atugira ngo tumushake amakuru. Hari n'undi mwana umwe wafotoraga kandi afite uburenganzira. Nshishikaza n'abaturage ko nta muntu wemewe gufotora atabifitiye uburenganzira. Bayafotoye ibirimo kuba TV mbogamizi. Hari igihe umuntu afotora ibintu batabifite uburenganzira, umuntu wese agomba gukora ibintu bijyanye n'ibyo azi n'umugayize koko. Noneho nyiri butike wanagize ibyago we arazira? Oya, ni uko turimo dushaka amakuru atubwira. Ntabwo nawe nta kibazo afite, turaza kuza kumubona. Urakoze cyane. Urakoze nawe. Hakizimana Evariste ni nyiri uru rupangu rwakoreragamo n'aya mabotike afite imiryango yerekeza ku muhanda. Avuga ko ku ruhande rwe nawe inkongi yamugizeho ingaruka, ngo kuko ibisaga miliyoni 10 ku ruhande rwe byahatikiriye. Izina ryanjye ni Twakizimana Evariste. Mu by'ukuri iby'inkongi nanjye nagiye kumva numva bambyutsa, mba mu nzu iri inyuma y'aho iyi nkongi yabereye. Hano ni kuri butike ariho inkongi yabereye, hanyuma nge nkaba inyuma mu gikari. Nanjye numvisha abantu bahondagura bambwira ko inzu yacu iri gushya, ndabyuka mbisanga uko nguko. Ibyangiritse byo ni byinshi, ko harimo butike ebyiri, hakaba n'icyumba cya sitoke y'ibyo kurya iwacu inyuma, ndetse n'ibikoresho byanjye nkoresha by'ubwubatsi ko ndi umwubatsi. Harimo amapositasde, amaponseze n'ibiki, ibyo byose byahiye nta na kimwe kirimo. Ibyangiritse byo kugeza ubu ni byinshi cyane, ariko sindamenya ngo bifite agaciro kangana iki. Murakeka inkongi yabitewe n'iki? Inkongi rwose cyayiteye ntabwo nabasha kukimenya, bitewe n'uko byaturutse muri butike. Izi nzu, izi butike zifite kashi pawa yazo. Buri inzu hano buri yose ni iwanjye, nanjye hari kashi pawa yanjye. Ntabwo namenya ngo inkongi yatewe n'iki rwose. Ntacyo namenya icyateye inkongi. Ugereranyije inkongi twaye yangije nk'ifite agaciro k'amafaranga ngahe? Ugereranyije
kuruhande rwanje ntashizemo ibya butike ibyangiritse biri bifite agaciro kari hejuru ya miliyoni 10 harya uyu muhungu wacuruzaga ku ruhande rw'isengeri mutuku yitwa ndayambaje Lewis bamwe ngo barakeka ko ari we ntandaro yo kuba ariwe wateje inkongi abandi bakavuga bati byaba byatewe n'amasinga y'amashanyarazi ku ruhande rwawe urakeka iki hakintu nabasha gukeka gusa ni uko inkongi y'umuriro yaturutse mu cyumba cyiwe muri butike yiwe ndetse ari n'aharaba ibindi byo ntabwo namenya ngo byaturutse ku kijyanye n'ubwishingizi bw'inkongi ni Rumira na Nyoni hari ubwishingizi bw'inkongi mwari mufite ku buryo twizera ko hari icyo izabamarira ubwishingizi bwo ntabwo ubwishingizi ntabwo ku ruhande rw'abaturage bari bashungereye ubwo polisi yazimyaga iyi nkongi bashimiye polisi yatabaye bwangu ngo kubera yuko iyo badatabara bwangu n'aya mazu yari ari muri uru rupangu yose yari gushya agakongoka ndetse n'abaturanyi babo bikabagiraho ingaruka ariko bakanavuga ko hari isomo bakagombye kuhigira nanjye niho ngihagera ariko banimanuka buriya somurese buriya ni ukujya muri sase ni ukwisinganisha ni ngombwa ko udakora ngo ujya muri mitobere umuntu agomba kwisinganisha rero ni umuturanyi yitona agasomani rwose ahuye n'ibibazo nkajya ndakora ngo ujye muri mitobere ukabyanga nawe nyine nawe agomba kujya mu bwisengezi iyo ufite ubwisengezi baragufasha ndabona bikaze iratabaye kuko ndabona byari hari gushya hanini cyane urabona niba nzu yo hirya nawe yari guhita ifatwa ariko kuva ihageze igatabara dushimye imana kugeza kuri ubu ndayambaje Lewis wari ufite botike imwe muri izi zahiye zigakongoka ari naho bikekwa ko inkongi yaturutse yatawe muri yombi mu gihe iperereza rikirimo gukorwa ndetse n'umuturage wafotoye ubwo iyi nkongi yabaga nawe akaba yatawe muri yombi ari nacyo abaturage bavuga ko ibi bidakwiye ngo kubera yuko mu gihe iyi nkongi ibaye kuba umuturage yafotora atakagombye kubizira ndayambaje Lewis wari wamaze gutabwa muri yombi mu ijwi riciye bugufi wavuga ko yarasohotse agana ku isaha 10:30 bishyira saa 11 zo mu rukerera agasiga acometse akuma kifashishwa mu kwirukana imibu ngo yagaruka mu nzu agasanga amatora yamaze gufatwa n'inkongi aricyo cyatumye aya mazu ashya agakongoka nubwo bavuga ko iperereza rikirimo gukorwa ku byaba byateye iyi nkongi bamwe mu baturage bashimangira ko yatewe n'umuriro w'amashanyarazi dore ko n'abakozi b'ikigo gishinzwe umuriro w'amashanyarazi REG batabaye bwangu bagakupa uyu muriro kugira ngo iyi nkongi ibe yabasha guhoshwa BTN TV mu mudugudu wa Busasamana mu kagari ka Kamuhoza mu karere ka Nyarugenge ndi Ndahiro Valence Papi.